Dodoma. Umva wakana izi nzira sinzi menyereye kandi nzeruka mwe kera shaka kurangisha urandangira nyuma yo kukurangira ukanyishyura ngahe yikize kandi kundangira cyane rwose kuko nyuma yo kukurangira nshobora no kuguherekeza kubera kutamenya ugiye izo nivyo kandi birumvikana ariko nawe ntabwo wacucira nk'uri kugurisha ihene erega bigezirikana ko igihe hari amafaranga kandi nta n'umukomisiyoneri w'ubuntu ba nyumvira umutima mu binzigusha ari n'ubutindi by'abisi ubu ugize komisiyonere ugize mba ko ari kibanze telefone canke inzu ushaka kugura wenda si ibyo ugiye gushaka none ugiye gushaka iki wishe nshobora kuba wagahereye ko kumbaza kumbaza wigira umukomisiyoneri akwasanga ariko ndanironderera n'umugore none ubwo ubundi ibyo uvuze bigahindura iki kubicari naguciye none nawe kuza ubwenge wari wigera ubona umuntu aza gukomisiyona umuntu agiye kuzana umugore wenda komisiyo nabaho ariko y'umuranga burya niyabo reka nta muntu aranga umugore baha igihembo kireka bamwe bakera nibo bafite ibyo bahabwaga ariko burya ibyo byakera nibyo by'ingenzi nubwo bavuga ngo umuco waracitse njye sinshaka kuwutandukira yeme nushaka ntutandukire none se urashaka bigende gute wendushye abantu udatuma mvuga menshi ahubwo abakera ko numvishe uzi ibyo bahabwaga bafataga iki icyo bamenya cyose ku bisi yaremwe gushika n'uyu munsi nta muranga barigera amafaranga mu ntoki icyo kimenye none babatangiraga idihose oya ni kwari kubatangira idiho umuranga we yava kuzana umugore akakumvira akakubwira ukuntu amakuru bimeze ntaribi nanjye ndamukurangira ariko mbere yuko umujyani wanyu ndabanza numve ko ari umunene umunene kananabe ku giti ubundi gerengeze ndabwira ko ari umugore ngiye kuzana ariko iki kintu nikizemara cyangwa ubwenge bwacyo ni nk'ubwifu bakakanya wibagiwe ibintu wambwiye sha genda uratangaje amatwi yawe yumva nabi ku buryo buhagije wigeze mba kumbwira ko ngiye gushaka umugore kari urugero naguhaga kagererwa ingemeri yasumu yapanye ubwo byumvikane ko ya komisiyo yagikomeye none se yokomeza ko wagute ka nta kintu ngiye kugura yewe naya visite ni yabo nuko rero nta yari bujye ubundi se ndayashyiraho nshingiye kuki ubu se ko leta yishyura bagide ngo bajye batembereza abantu mu mashyamba none njye nkaba ngiye kubikorera mu bantu kandi wibuka ko inyamaswa mbe ari umuntu we yanagukuramo ijisho ubu se ni gute utanyishyura uzi imyaka bariya bagide baba baratigise biga biriya bintu nawe uraba wasamye kurazanira abantu ngo bakwishyure wabyize hese none ubwo nabyize uri kumbaza iki wakijyanye kwijyana navyo rero ntivyokundora ni uri ngaho wenyine na n'undi muntu ari hafi ngo ndamutume ngo andangire basi korera imana nk'umuntu uzapfeje ariko abatini nibagira konje ko ngubu urandebye ubona nsigaje izuba rimwe ngo nzapfe oya si icyo nari nshatse kuvuga urazi ko bibiri tubwira yuko dukore neza ngo tuzaje mu ijuru nawe nari nshatse kuvuga ngo ukore neza uzisange mu ijuru base uyu mana ugiye ukorera cyane gose ndayikorera nkayisenga kanayuba ngaho rero yikorera nk'uzapfe ejo nawe mve mu maso ugenda ariko wakana wa ntiwafashe ukareka kunsuzugura uzi ko mvise umwana mu ngana koko reka sha wikishinyagura umwana agirwa n'umugabo nambwe imutunga ubu koko tuvugishije ukuri washaka umwana yamubariza kuri wowe gusa sinzi ukuri kumbona gusa ushaka unyubahe nanjye ndi umubyeyi pe none uwo mwana wawe umutungiye he sha nakubeshya ntari muhira hari ahantu namushize pe amushyize muri gereza se wamujyanye iwawe waramuragije cyangwa uri kwibekera nta n'uwugira wa mwana we nubwo uri muto ndumva banaroga ubu si koko nafata umwana w'imyaka 10 namujyana iwawe cyangwa se muri gereza namujyanye ahantu barere okay byumvikane neza ko wamubyaye udafite ubushobozi bwo kumurera ukamuragiza oya ntabwo ari ukubura ubushobozi bwo kumurera cyangwa se kumuragiza ahubwo ari kwa nyina naho se nkubona nkabona utuzuye nkibazo wandi kubikura kumbe bugira umwe muri babagabo batarinda ku karubanda ntibamenye abana babo barerewe ngo iki ngaho nawe ireba umbwira umwana wawe proud yo kukwita papa nta n'icyo wamumariye ariko rero nanjye ndarengana nanjye sinjye none ninde urumva ari njye wamukubyara mubyaraho ninjye wamwibyariye ariko nanjye ndamufashe si jewe n'ubushobozi buke wenda ikibazo ni ubutindi nk'uko ubivuze ariko ikibazo ni uko ubwenge buke n'ubutindi byagufatiye rimwe ntabwo wapfa kubona umwana ukwizera nka papa mbese ubundi nyina wayimutereye nyine twari tuvuye muri korale tu none se kurari ko nzi ko ikorera mu rusengero iyo nda niho wayimutereye ni mu gihuru apu nibora yimutereye mu gihuru umva imbere nk'ubu ngubu ko kuwaza agasanga ndi kuganira n'akagabo gaterera inda mu bihuru yambwira gute cyanda nawe wirangira